abazungu n'izina n'abazungu abantu bari kubidota bagenda bavuga ati baba batari abazungu hivanzemo n'abirabura benshi urababwira iki abazungu nagaruru icyo nicyo kibazo ni mu mutwe rero abazungu ni hano byumvisha abantu babirebera ngo kuri ubu bati wasira tubeshye oya umuntu utazi umupira rero ntagashobora gusobanukirwa ibintu turimo turuba yego abantu batazi umupira nibo ndi kuvuga yego umuntu utazi umupira ntagashobora kumenya ibyo Rayon Sport irimo irakora yego ariko twamaze iminsi myinshi tubabwira ko hari abantu batari abazungu bari muri Rayon Sport nyuma yo gukuramo rero umwe kuri umwe tubashyiraho bagakwiye kuba bari mugenda mukagenda tubohererezaho bagakwiye kuba mweyura ndi no tukajya tugakubura twoherezaho bagakwiye kuba cyane ubu rero izi ni imbuto ntabwo turatangira gukina yego ntabigira imana mwabonye Abedi tutaramubona ntabwo Bing Bell aratangira gukina yaraje gusoza abantu Mohamed Cheri ntaratangira gukina ibihe byiza nshuti bakunzi ba ibyegeranyo Empire wowe wakoze subscribe reka nkubwire ngo urwagaciro kuri twe nawe utarakora subscribe reka nkubwire ngo ukora subscribe ukore kunzogera kugira ngo uzajye kugenda ubona amakuru yizewe kandi uyabonere kugiye munyemerere tugaruke ku mukino udasanzwe ni umukino wabereye kuri stade ya Muhanga ni umukino wahuje ekipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe ya Muhanga FC iyi Muhanga reka nkwibutse neza ko izamutse mu cyiciro cya mbere nyuma yuko ivuye mu cyiciro cya kabiri ikazamukana n'ikipe ya Gicumbi ni umukino udasanzwe ni umukino wa gishuti wabereye ahangaha muri stade ya Muhanga abafana bari baje ku mpande zombi babanaga ko stade mu by'ukuri nk'umukino wa gishuti stade yari yagerageje haba ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sport haba ku ruhande rw'ikipe ya Muhanga wabonaga ko impande zombi zari zagerageje wabonaga ko ubuyobozi bwari buhari ndavuga abayobozi ba ekipe ya Muhanga mbibutse neza ko ni n'ubuyobozi bushya bari bahari ndetse n'abayobozi ba ekipe ya Rayon Sport nabo bari bahari bayobowe na Tadeyo nk'ibisanzwe ariko munyemerere icyo nshaka kugarukaho ni imikinire cyangwa se akazoza cyangwa se nge icyo nabonye mu ijisho ry'umunyamakuru muri ekipe ya Rayon Sport ndetse by'umwihariko navuga ngo ni ijisho ry'umunyamakuru ariko nanone w'umusesenguzi ndagira ngo ngaruke kuri uyu mukino udasanzwe wabereye ahangaha kuri stade ya Muhanga mu karere ka Muhanga ni umukino mu by'ukuri navuga ko ekipe ya Rayon Sport yatsinzemo ibitego 4-0 ni umukino navuga ko utigeze ugora cyane ekipe ya Rayon Sport kuko nkurikije uko nabibonye nkurikije ukuntu nabonaga iyi kipe yakinnye uyu mukino mvugishije ukuri byagorana ko iyi mikinire ekipe ya Rayon Sport yakoresheje iramutse yizanye kuri polisi iramutse yizanye kuri Kiyovu iramutse yizanye kuri APR iramutse yizanye kuri AS do Kigali yewe na za Gasogi na za Gorira tuzi zigorana iyi mikinire nabonye mu karere ka Muhanga byagorana ko iyi mikinire yahereza igikombe cya shampiyona ikipe ya Rayon Sport wabonaga ko nibyo ni ekipe nkuru nka Rayon Sport yakinaga n'ikipe bigaragara kiri hasi yakinaga n'ikipe bigaragara ko iyirusha buri kimwe haba mu buryo bw'ubushobozi haba mu buryo bw'abakinyi haba mu buryo bw'abafana wabonaga ko ekipe ya Rayon Sport irarusha ekipe ya Muhanga ku buryo bugaragara navuga ngo ni ekipe ya Rayon yatsinze ku buryo buboroheye dore ko yatsinze ibitego 4 harimo ibitego 2 bya penalite ukabona ko mu by'ukuri ni ekipe burya gukora penalite ni ikigaragaza kudahuza kwa adversaire ndavuga AS do Muhanga ni ikigaragaza ko batahuzaga cyane mu rubuga rw'amahina burya kugira ngo ekipe ikore penalite ebyiri mu mukino umwe ni ikigaragara ko bari barushijwe ni ikigaragara ko ekipe yari iri hasi ku rwego rwo hejuru ariko nkurikije imikinire nabonye kuri aba bakinyi niboneye n'amaso yanjye ndagira mbabwiza ukuri banyarwandakazi bakunzi ba Rayon Sport nibyo ni muyifane ariko nta kintu gikomeye cyane mbijeje kuri iyi kipe bitewe n'imikinire niboneye ifite munyemerere ngaruke ku mukinyi ni umukinyi witwa Mohamed Cheri uyu Mohamed Cheri ni umukinyi ukina hagati mu kibuga dore ko 11 babanjemo yararimo rwose dore ko uyu Mohamed Cheri yazanywe n'umutoza Rotifu ndetse n'umutoza muryamyeho rwose agomba kumubanza ku kariste yaba bishoboye yaba atabishoboye uyu Mohamed Cheri rwose agomba gukina
ariko ikintu kimwe nabonye Mohamed Sheri urwego rwe rwose ruri hasi. Nabonye hari ukuntu atanga baro n'agatsi, nkabona ukuntu akubita utuntu tw'udupereri, nkabona abafana barasakuza, ariko burya pereri cyangwa se zira pasi z'udutsi wazitanga kuri Muhanga, wazitanga kuri Gicumbi, wazitanga kuri Marine, wazitanga kuri Etenseri, wazitanga kuri Gorira, wazitanga ku Magaju, ariko ntago zira pasi wazitanga kuri PR, ntago wazitanga kuri Polisi, ntago wazitanga kuri Mukura, ntago wazitanga kuri Kiyovu. Rero ibingibi rwose ntibabashuke, ntibababeshye, Mohamed Sheri ari hasi cyane ko n'umutoza Rutifu nawe yabibonye kare ahita musimbuza igice cya kabiri kigitangira. Rwose Mohamed Sheri urwego rwe ruri hasi. Navuga ngo ekipe ya Rayon Sport ishaka umukinnyi ubanzamo ku mwanya wa Mohamed Sheri, naho uyu Mohamed Sheri uyu mwarabu rwose atari bimwe byo kuvuga ngo uruhu rwaradukoroneje, ntago yakagombye kuba abanzamo muri ekipe ya Rayon Sport. Undi muntu nshaka kugarukaho yitwa Shadrack Bingbelo. Uyu Shadrack Bingbelo ari muri 11 babanjemo, ariko mu by'ukuri Shadrack Bingbelo yaratsinze mu myitozo, abantu barasakuza, abantu bavuza induru ngo babonye Messi, abandi ngo babonye Mbappe, abandi ngo babonye nde, ariko Shadrack Bingbelo mbabwije ukuri bareyo banyarwandakazi, uyu mukinyi rwose imikinire ye nge ntangiye kuyikemanga, kuko niba ukina n'ikipe ya Muhanga ukayiburamo na shot on target, ukayiburamo n'igitego, ni ibintu rwose mvuga ngo bitumvikana. Uyu Mohamed Sheri ndetse n'uyu Shadrack Bingbelo ni abakinyi b'imyitozo, akiza yaciye ibintu mu nzove, ati yatsinze 4, ngo yatsinze hat-trick, ngo yabimariyemo, ngo ni Messi, ngo ni Mbappe, ngo ninde, ariko Shadrack Bingbelo urwego rwe ruri hasi. Mbivuze kare, njya mvuga ibintu abantu bakantera amabuye, ariko iyi season irangira muzaze mumbwire Shadrack Bingbelo mbabwije ukuri uyu nguyu nta nubwo azaza muri batatu bafite ibitego byinshi muri shampiyona ya 2025 2026, kuko iyi mikinire nabonye ya Shadrack Bingbelo iri ku rwego rwo hasi, cyane. Uyu nguyu rwose ahubwo mwubakira ibintu kuri aba bakinyi nk'uyu nguyu wavuye muri uyu mukinyi wavuye muri Gasogi United, rwose nabonye n'umukinyi mwiza, Paplay n'umukinyi mwiza, Basane n'umukinyi mwiza, Adama rwose arimo arakora ibintu, naho kumbwira ngo Shadrack Bingbelo uyu navuga Rivaldo, uyu Rivaldo rwose nabonye ko ari gukora ibintu, yatsinze n'igitego cyiza, ukabona ko rwose ni umukinyi utanga icyizere muri ekipe ya Rayon Sport. Naho Shadrack Bingbelo ndetse n'uyu mwarabu rwose nta kintu kibereyemo, ahangaha rwose navuga ngo ekipe ya Rayon Sport yarahiye ku rwego rwo hejuru. Nshuti bakunzi ba ibyegeranyo Empire, reka mbashimire mwe tubana umunsi ku munsi, reka nkubwire ngo kora subscribe ukore kunzogera kugira ngo uzajye ushaka kugenda ubona amakuru yizewe kandi uyabonere ku gihe. Ndagushimiye cyane.